Nyuma y'ibiza byibasiye igihugu muri rusange, Minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi ifatanije na Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu byihutiye gutabara abaturage bagizwe ingaruka n'ibi biza, aho batujwe mu byumba by'amashuri dore ko n'amashuri yari yarahagaze. Aba baturage batujwe mu byumba by'amashuri bahawe ubufasha bw'ibanze harimo ibyo kurya kugira ngo bakomeze kubaho. Gusa mu minsi mikeya cyane ishize, bamwe mu bari batujwe muri ibi byumba by'amashuri batunguwe no kuza gukurwamo batigeze banateguzwa nibura ngo bashaka ahandi bimukira, ibintu bavuga ko babona bidakwiriye kuko ntaho kwerekeza bafite. Turi umuryango w'abantu 10, abana ni 8. Ubwo rero kugira ngo tugere aha hantu, twe turi mu nzu iza kugwa yuzurirwa n'amazi iragwa ibintu byose, imvura inzira bigwira, nta kintu twigeze dusohora mu nzu, twasohotse uko turi gutya, mbega nta n'umuntu ufite umwenda wo kwambara n'ibyo kuryamirwa, ikintu cyose nta kintu twigeze dusohokana, mu nyine batuzanye hano gutyo. Ubu ni ukuvuga ngo tunaryamira hasi, nta kintu turyamira. Tukigera hano baratubaruye, barabarura ni mu nzu nyine bareba nta kintu kirimo, avuga ko bagomba kudufasha bakaduha ibyo kuryamirwa n'ibindi bikoresho bindi, ariko nta kintu bigeze babikoraho. Ubwo rero ejo bundi nibwo baje baravuga ati tugomba gusohoka, nge ndababwira nti ntago nta mafaranga ya kode mfite, nta kintu na kimwe, mbega nta bushobozi mfite bwo kuva aha hantu, kubera ko nifite n'inda ihita inamfata njya kubyara, mfite uruhinja, nta n'ikintu ufite cyo kurufatiramo kubera ko ibintu nari nagize inzu yabigwiriye nyine, tuza gutyo. Ndabana njye nta bushobozi bwo kwimuka ahantu mfite, kuko nta mafaranga yo gukodesha mfite, niko kugeza iyi saha nkiri hano abandi baragiye. Bari kudusohora badutunguye, ni nko ku ngufu, n'ubundi ubwo ngubwo twaraje, ariko baraza bakavuga ngo nimuve mu mashuri ngo kubera ko ngo akenewe, kandi tukabasaba ubufasha bwo kuba byibura twanakodesha, bakabutwima. Inzu zaraguye neza, kandi n'abafite zikinegekaye ntago bemerewe gusubiramo, kandi nta hantu dufite twerekeza, nta tumaze igihe kubera n'iyi coronavirus yateye twicaye nta kazi dufite, ni nta muntu ufite amafaranga yo gukodesha. Abagiye bo wenda sinzi uburyo baba babayeho, ariko njyeweho impamvu nasigaye nabuze n'uwo naguza, nta mafaranga afite yo gukodesha, nicyo gitumye njyewe abandi baragenge ndasigara. Twari imiryango 29, iyo miryango ikaba igizwe n'abantu 102, ninjye wari umuyobozi sibo wabo, ariko twari tumaze hano hafi ukwezi, ari n'ahare bamaze icyumweru bamazemo hano, ndetse twari dufitemo n'ababyariyemo kubw'ikibazo runaka. So twatunguwe rero no kubona leta cyangwa se kuva ku karere baduha ibyifuzo kujya kutudusohoka ku kanya, nta nteguza nta ki badukuramo, kugeza umunsi imiryango yababaye cyane, nibwo niboneye ikibazo cyabaye uko cyari kimeze. Nabonye amarira y'abantu benshi bavuga ati turajya hehe, turerekeza hehe, bamwe bacumije ibintu, bamwe bari kugendagenda, ndetse kugeza uyu munsi hari abasubiye mu manegeka, ngira ngo abaye imiryango irenga abantu bagera kuri 60 bose basubiye mu manegeka, bivuze ngo bwa bufasha dumwe twari twahawe ubutabazi ntacyo bwatanze, kubera ko n'ubundi abadufashije basa nk'aho badutereranye. So nicyo kibazo cyabaye mu rero ukuntu tubona baradusohoye, uyu munsi dusigaye turi imiryango ibiri, ninjye ubahagarariye ndacyarimo hano, hasigayemo umuryango umwe, ariko bo deretize ikigo yavuze ati uwo muryango uhari reka nk'ibiryo umwihanganishe ukwezi kumwe. Twimuka twimuye na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu kubiza byabaye hari mu gace ka Kiruhura, Shyaka na Estase yarahageze, ingabo na polisi barahageze, baravuga ati abaturage mwakure bitewe n'uko n'ibintu byagenze, ariko kuza gusorwa gutya mu mashuri n'imiryango ingana gutya, abantu bakagenda batatara n'abajugunya ibintu uwo munsi, ntabwo yagarutse ngo abwe tugiye ati namwe musohoke, ntabwo yize ni watwimuye, ariko nyuma yaho ntabwo yagarutse byibura ngo atubwire ati ntabwo muve mu byumba by'amashuri, kuko yavuze ko bamuhaye raporo ko ari baducumishije hano, nta na raporo yari yahabwa kugira ngo dusohoke mu hano, abantu basohotse nabi, bamwe baracyarimo abandi bameze nabi, gusa dushime ko baduhaye ibiryo kurya, ariko ibyo kurya ntabwo birira mu muhanda, nta nzira yatwiciye hano, ntanyo, ariko kuki dusohoye gutya.
ndasaba ubuvugizi nk'umuntu waruhagaye isibo bari bameze n'abaturage kazi kare kataratangira gashoboka dusabe leta yongere ifashe abaturage nubundi basubiye mu manegeka ntacyo biri gutanga nubundi byabiza nibiza n'imvura nubundi imvura ntagicitse mu gihugu nubundi zagaruka ko basubiye mu subu ngubu niki gikozwe zongo nizana ntirabiciramo bose basubiye cyo kandi barabategeye urwa rukundo badugaragaje batwima n'imodoka za leta z'umurenge kuki batari bwo rukundo rugaragaje n'ubu gudusohora mu minsi ibiri itatu gusohotse ntago byakorohera umuntu kandi leta niyo yabakuyeyo ibasaba ko igiye kubafasha ikabereka aho bazatora kugeza umunsi ntacyo yakoze babasohoye na minsi ibiri ntago wabonyeho n'umuturage ukodesha nyirinzu amuha iminsi 15 so habayo gutungurwa se rwa rukundo batweretse batuzana hano ntago ariko rukomeje rero batwirukanye nabi nabonye amarira y'abana bari kurira baturage ahiye bamwe muri aba baturage bakiri muri ibi byumba by'amashuri bavuga ko igihe baraza kuba basohowe ntaho kwerekeza bari buze kuba bafite kuko nta mafaranga bemerera gukodesha bafite kugeza kuri ubu ngubu kandi nta nayo leta yigeze ibaha ibyo baheraho basaba leta ko yakabafashije nibura bagahabwa amafaranga yabafasha gukodesha niyo kwa bukwezi kumwe aho kugira ngo babe ku muhanda icyo saba nyine nuko bantera inkunga nkuko bari babivuze bakamfasha nkabasha kuba nagira aho ngera ubu baje bakavuga ati n'ubundi sohoka no kugenda nkahara mu muhanda nyine akaba ariho nicara n'abana cyangwa akaba ariho turyama kuko nanu wancumbikira ntawe nzi najya gucumbikishaho nta rufaranga na rumwe afite umufuka rwajya gukodesha akazi kataratangira mbere wakoraga iki nari umumotari turifuza ubufasha byibura bakaba baduha nayo dutangiraho dukodesha wenda naho yaba amezi abiri cyangwa nuko kumwe tukabona uburyo intangiriro byibura nabe n'icyere cy'atanu naba mbeke kabisa nabe n'icyere cy'atanu ahubwo basohowe nabi bishoboka kabisa murasaba iki turasaba ubuvugizi kuko gufasha iriya miryango ko n'ubundi nta ubufasha bwari bwatanzwe leta idufasha n'ubundi ntacyo bwafashije kubera ko n'ubundi basubiye muri ya manegeka bivuze ngo leta ntikomeza gutya cyangwa se bagakomeza kuriya ntabwo bazigira baca amanegeka bafate umuturage byibura mubwira ati ba hafi hano bagufashe kwiyubaka yiyubaka n'ubundi bari badufashe leta n'umubyeyi wacu ariko ntikomye ifashe iyi miryango kuko n'ubundi kuba basubiye mu manegeka ntacyo byatanze biriya kuko turabashimira ibyo bari bakoze neza ndetse hari imiryango n'imwe yabuze n'ubufasha kugira ngo yasohoka babi imodoka y'umurenge kandi imodoka zose twese twimo n'imodoka z'umurenge kugeza uyu munsi nta bose basohotse nabi abikoreye imitwe hari abagifite imfunguzo z'ikigo kubera ko hari ibintu byabo bagitunda baragenda n'imitwe ko bari gutura kure basohoye n'ubundi mu manegeka kurani rwanyu mwumvaga byari gukorwa kurani rwanyu twamvaga kuko ni kane gace twari twaragakunze twumvaga we leta dushyiramo imiyaga ikadufasha ikaba yatuza wenda ikatanga ukwezi kumwe kuko nta wuntu n'umwe wari wasohotse ngo akore akazi kamwe kari karahagaze ariko badushyiremo ukwezi kumwe n'akatangiye bari batarahemba so tukavuga tuti wenda bashyire ukwezi kumwe ku muntu muturage ni uburyo bushoboka byibura abantu bave mu maturage babave mu manegeka kuko manegeka n'ubundi bayasubiyemo bahara bateye amashitingi kugeza uyu munsi ntibyigeze bidukundira ko tuvugana na minisiteri ifite ibikorwa by'ubutabazi mu nshingano ngo tumenye icyo aba baturage barimo barakurwaho bari baracumbikiwe bateganyirizwa kugira ngo nabo bareke kuba mu muhanda igihe bazaba bagize icyo babitangazaho tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha Jean François Regis Ndayisenga BTN Kigali